yesu ashimwe nshuti za resitera pete imana iguhumugisha cyane cyane ubwo wahisemo gusiga ubudasiba imana iguhe ibyo usengera byose mu izina rya yesu ubwo wahisemo gusiga amasengesho y'iminsi mirongo ine amasengesho ya mose amasengesho yo kuba muri puresansi y'imana amasengesho yo kugendana n'imana amasengesho yo kwakira ubwiza bw'imana amasengesho yo gusigwa amasengesho yo kurimbishwa amasengesho yo gufata ubu umwana bukaba muri twe imana ikatugenda imbere imana ikatugenda inyuma ikatuyoba muri desitini zacu aya ni amasengesho azatuma buri wese agera muri desitini ye aho imana igambiriye ko agera azahagera desitini yawe mu buryo bw'ubukire uzayigeramo desinini yawe muri mariage uzayigeramo desinini yawe mu kazi keza uzayigeramo desinini yawe mu rushako rwiza uzayigeramo uzagera muri desinini yawe Imana yakugambiriye mu buzima bwawe bwose uzakigeraho imana izagukoresha ibyo Imana zakubaka Imana zakuremera Imana zakunezeza Imana izagushimisha uzahashyika mu izina ryezo kuko wahisemo gukora aya masengesho atuganisha mu madestini zacu imana iguhumurisha rero uyu munsi tugiye gusengera amadiporome yacu tugiye gusengera amarangamuntu yacu tugiye gusengera amapasipoti yacu tugiye gusengera amaviza yacu hahubu ndi ku ngo tubihabwe ahubwo turi gusengera ababifite kugira ngo byezwe bihabwe umugisha Satani aba yarabivumye abarozi bavuma buri kintu icyo ari cyo cyose ubuzima bwawe ubwo ari bwo bwose bujyaho barawuvumye ushobora gusanga irangamuntu na barayivumye kugira ngo aho uri buyidepose mu byangombwa by'akazi be kuguhitamo be kukwakira ushobora gusanga pasipoti yawe barayivumye kugira ngo aboroke inzira zawe kugira ngo utazigera uyikoresha mu izina rya yesu izarangire nta kikumariye kandi warayiguze amafaranga yawe uyu munsi waronereka mubwire reka nongere nkubwire ngo vumura ibyangombwa byawe icyangombwa ugendana ku mufuka wawe ugiheshe umugisha niba yaba n'ikarita ya tapu uyeze mu izina rya yesu ikintu cyose utunze ubona ari icyawe cy'icyangombwa ugiye ku cyaturaraho amaraso ya yesu ugiye kubohora icyangombwa cyawe icyangombwa cy'urugendo ugiye kucyeza icyangombwa kikuranga ugiye kucyeza ikarita yawe y'akazi ugiye kuyeza mu izina rya kirisi yoseho nko ku musarabigogota ikikubaruyeho ikiriho izina ryawe ugiye kugihesha umugisha mu izina rya Yesu. uyu munsi wa none hari igihe idantite yawe bayanduza umuntu akakubona mu yindi dantite cyane cyane nk'abantu ba rote bari kwibwa amayidantite bari kwibwa ibyangombwa bari kwibwa amasakoshi bari gucomorwa icyo kintu ni dantite y'aho satana bari kuyangiza abari kukwiba idantite abari kugutwara ubwiza abantu bakakubona uko utari abantu bakakumva uko utari wavuga iki bakumva kiriya wakora iki bakabona ukoze iki itari cyo satana akakwangisha umuntu n'iki ibyo bintu rero ugomba kweza intantite yawe ugomba kweza diporome yawe mu kazi ukahagera ugasanga mu kazi urabangamiwe kandi nta kintu ukiba ukora ariko abakorerwa ntabwo bakumva umukoresha ntakumva ntabwo rwose wumva ikirere kikwakiriye ibyangombwa byawe byeze ku buryo uzajya uvuga ngo aho nzajya ngera hose na nadepoye icyangombwa cyane nzajya mwabwe avalere nzajya mwabwe agaciro nzajya nitabwaho nzajya nkundwa nkunwa zajya nemerwa ibyo bintu ugomba kubigira ugomba gufunguka ugomba kuba eveye ugomba kuba maso ukamenya imikorere ya sata uri ahantu hose ukaba wahafunze yavuma hano ku nahageze ndavumura yafunga hano tina ahageze ndafungura yafata hano tina ho ndahari rya Yesu jya ese umurwanyemurwanyewivuye inyuma murwanya igitoro nikigoroba murwanya buri saa buri segonda muba maso ubuzima bwawe bwose kugeza igihe uzakirira kuri desine yawe geze igihe uzagera ku nsinzi y'ubuzima bwawe uvuga <laughs> ngo uri umutsinze igihe cyose ugomba gutsinda kuko ni cyo waremewe imana iguha umugisha rero ngaho reka dusingire ibyangombwa byacu ufatanye nanjye gusubira amaya magambo uwiteka imana ikiranuka imana y'urukundo rwinshi ndetse ntibabazi yuzuye ibambe yuzuye ubuntu wuzuye ubugwa neza guhaye icyubahiro mbere y'uko zidafite yange mbere y'uko z'ibyangombwa byange ndabanza nange niyo uhagije amaraso ya yesu ubanze nange unywegeje amaraso yaha ubanze nange unywegeje amaraso yaha ibyaha byanjye byose nakoze bimveho nanjye manange niravumwe ubuzima bwanjye ishireho mw'izina rya isu ntumara kunyuza no kuntunganya ndaguhereza ibyangombwa byanyu iyi ni yanjye data ndatayuhagizeho amaraso yawe data ndatanyukizeho amaraso yabo iyi dipolome aho nzajya nyidepuruza hose igihe akazi keza iyi dipolome mw'izina rya isu izambeshe nk'uko uwabiteganyije umugisha ubonerwa muri ndawugabanya ndawugabanye mw'izina rya isu umugisha ubonerwa muri dipolome ndawakiriye mu izina rya kisu ndakura ubushomere kuri dipolome ndakura ubukene kuri dipolome ndakura inyakirambo

hari icyavu m irangamuntu yanjye kiveho none aha mu izira rya niba hari cyapfutse identite yanjye none aha ngaha kiveho mwizina ja rya ja Yesu niba hari ikintu cyavugiye ku ranga yanjye kugira ngo umuntu abone uko ntari kugira ngo umuntu anyumve uko ntare icyo kintu kirangire none aha mwizina rya Kristo ndakirangije amarasia ya Kristo agikorope ubwiza bw'Imana butwikiriye nirangamo umuntu wese uzaje umbona ajya mbona ndi mwiza ajya mbona ni bumana wandemanye wandemanye bumana bwademanye buje bubari bwo bundanga ubwiza wandemanye bubari bwo bundanga igikundiro nico bahiro wandemanye kibari cyo izajya akira indanga rekwidati iteye ijuru ibari igi ntange mbere ubuzima bwanjye bwose mu izina rya isiho mu izina rya kisi ni pasipoti iyi ni viza ndabisengeye satani wafunze amahirwe yanjye yarafunze imijango ya nje yo kugenda yo gutera imbere yo kwambuka ibihugu njya mwizina binde mu izina rya Kristo ndamwirukanye ndashyira amaraso ya Yesu kuri ibi kugira ngo bifungwe n'inzira inzira zafunzwe mu rya Kristo Yesu wowe wanga kumusara ndazifunguye ingendo zanye ndazifunguye mu izina ya Kristo zifunguke umwuka kuguma hamwe gohora nizengurukaho gohora nguma mu buzima bumwe buri stagnant watongereye ku byangombwa byanjye watongereye ku byangombwa by'inzira zanje mu rya

kera amaraso ya yesu yeza ibyange byose yeze ibyo ntunze byose mu izina rya yesu amazina yanjye amazina yanjye arera mu maraso ya yesu ari uhagiwe n'amaraso ya yesu kati kacino na yesu kuri twangwa ku musarabigogota ndagushinya ko ujeje ibyange kandi ndagushinya kuko umugisha wanjye wongeye kuwusubiza reka desitini yanjye nyigeremo icyo wamvuzeho nyigereho kandi icyo wanhekerejeho gisohore mu izina rya isi ndagushinya kubwo uyu munsi uyu munsi umbere mwiza hari ruya wowe uri gusenga tangira uremo umunsi wawe ntukajye urangiza gusenga utararemo umunsi wawe fatuye umunsi w'usengera uyu munsi ukubere mwiza umunsi kubera umunsi w'umugisha umunsi kubera umunsi w'iterambere kubera umunsi w'ubakiramahoro umunsi w'umudendezo umunsi wo kubohoka umunsi wo gukira umunsi wo gukiranuka umunsi wo gukundwa umunsi wo kwemerwa umunsi mw'izina rya yesu byose bikubera byiza uyu ni umunsi wawe na kiriso abarozi n'abademoni bawuheye Satani n'ingabo ze zibuhejwemo amaraso ya kirisita buri kuri buri munota buri segunda y'uyu munsi na cielise byose bifashwe mu maraso ya kirisita Yesu umwami wacu amen amen